cyangwa se ntibigire imbaraga nyinshi bigukoraho. Ariko hari n'abandi bagira abo biringira, bababura bakumva ko ubuzima bwabo burangiye. Ariko uyu munsi ndakubwira muri iki gitondo, mwene data turi kumwe, ko ugomba kugumana Yesu Kirisito, ugendane n'Imana. Nubana na Kirisito uzatera imbere, kandi nugendana nawe uzagera ku butsinzi bwuzuye. Niyo message ahanini nifuza ko tuganiraho. Yego. Murakoze cyane. Hanyuma ugiye kutunyuriramo utubwire ni gute umuntu yabana n'Imana, ni gute ari uravuze ngo abantu biringira abantu, kandi muri ibyo bivuze ngo wiringira umuntu akagukoza isoni cyangwa se akaguhinduka. Ugiye kutubwira ukuntu tugomba kwiringira Imana. Yego. Yego. Ya, urakoze cyane. Kwiringira Imana, hari abagabo biringiye Imana barayibona. Uretse iyo tuvuze ngo hari abagabo cyangwa tukagaragaza ibyanditswe, nawe ubwawe hari ubuhamya uba wifitiye. Ariko turibanda cyane mu gitabo cya Rusi. Ariko mbere y'uko ukomeza, harimo amagambo asa n'ahakomeye cyane. Kwiringira, ijambo kwiringira bishatse kuvuga iki? Nimba bifitanye isano no kwizera? Kwiringira bifitanye isano no kwizera? Kwizera Bibiliya bivugaho no kwiringira bifitanye isano. Ariko kwiringira ni ukuvuga ko ari ikintu cyangwa se biba byarenze nko kwizera ahari. Ubizi neza ko bitari bugire ute? Udashidikanya. Udashidikanya. Yego. Yego. Come on. Murakoze. Reka tangire dusenge, hanyuma twumve icyo Imana ishaka. Mana, mu izina rya Yesu, turagushimiye igitondo cyiza uduhaye hamwe na bene data bari ku migabane itandukanye, kugira ngo duhure muri iki gitondo twumve imbaraga ziri mu ijambo ryawe. Twakubonye ukora ku manywa na nijoro, ijambo ryawe rirabohora kandi ijambo ryawe rirakiza. Reka umuntu wese udukurikiye yakire ubutsinzi bubonerwa mu gakiza k'ijambo ryawe, ndetse natwe duhindurwe bazima kubw'ijambo ryawe. Mwami, ganza muri twe kandi uduhe umugisha wawe muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Reka dusome igitabo cya Rusi, dusome mu gice cya kabiri, turasoma plutôt dusome igice cya mbere. Ariko igitabo cya Rusi turasoma igice cya mbere, dusome imirongo igera muri ine. Turahera kuri 13 dusoreze kuri 16. Umutwe w'amagambo aravuze ngo Rusi yanga gusiga nyirabukwe. 13, ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira, ibyo byatuma mudashaka abagabo. Bye kuba bityo, bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya. Barongera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. Nawomi aravuga ati: "Dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana ye. Nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu." Rusi aramusubiza ati: "Winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye." Amen. Amen.